Ya nitwa Joseline Mukatete. Umukobwa wa Tesi. Umukobwa wa Tesi muri Kristo. Yego. Mukatete. Yego. Ukaba uri umuvuga butumwa bwiza mu ijambo ry'Imana. Ubushake cyangwa amamagara. Sinza kana mujya mwongeraho nabwo mutari mwese. Ndi umugabo tumwe mu volontaire. Nidufite impamvu yo guceceka cyangwa kwiyumanganya, amaso yacu yarayibonye imirimo y'intoki zawe, intoki zacu. Waba wibuka umunsi wa mbere wagiye ku Gatute kubwiriza? Byari bimeze ute harihe? Rwose icyo kintu. Umunsi wa mbere nibonye ku Gatute, ariko reka mvuga uruhimbiro rumwe rwangoye. Nahagazeho mbere icyuya ndatitira, nubwo n'ahandi hose mpubaha, ariko reka nkubwire hamwe. Yego. N'uruhimbi rwo kwitorera. Reka nkubaze ikindi kibazo. Uyu no munsi ibibazo by'amatsiko. Wasanga ari abantu benshi ndi kubariza bakurikiye kino kiganiro. Mu ngendo zivuga butumwa umaze gukora konzi ko ari nyinshi. Nuruhe rugendo utazibagirwa? Ku buryo uvuze ati mana uru rugendo. Amaraso yamenetse yanguyeho urubanza. Naho utahavuga urugendo rwakugoye cyane rwanakuvunye rwari rumeze ute? Ikibazo kindi kibanziriza ibindi bikurikira. Iyo uri muri igisho, iyo uri muri abwiriza, abantu benshi bakunda kuvuga ngo uri umunyamahane. Nguru umukobwa ugira amahane cyane. Hari amahane wayagabanije. Ufite amahane? Basubize nkaho muhuye ari abantu 500 babikubajije. Ari amahane bagushinja ni bwoko ki? Ni metodology yo kubwiriza. Niho ibyo uvuga byumvikana. Urabasubiza. Iki kibazo nidufite impamvu yo guceceka cyangwa kwiyumanganya, amaso yacu yarayibonye imirimo y'intoki zawe, intoki zacu zayikozeho. Mana akira ishimwe ryawe. Nidufite impamvu yo guceceka cyangwa kwiyumanganya, amaso yacu yarayibonye imirimo y'intoki zawe, intoki zacu zayikozeho. Mana akira ishimwe ryawe. Akanga kacu kazaririmba tuvuze n'abantu n'intanga. Mwami wanjye urahebuje. Akanwa kacu kazaririmba tuvuze n'abantu n'intanga. Mwami wanjye urahebuje. Mwami wanjye urahebuje. Ukora ibyananiye abantu urahebuje. Mwami wanjye urahebuje. Watuvuze ijambo rikomeye rirasohora. Mwami wanjye urahebuje. Wadukuye mu isayo y'ibyaha uduha agakiza. Mwami wanjye urahebuje. Imigisha yo mu gakiza k'Imana twarayirawe. Mwami wanjye urahebuje. Mwami wanjye urahebuje. Hallelujah. Amen. Amen. Joseline, amakuru ni meza. none se ngize rero ikibazo cy'amatsiko. Ko tumenyereye dusubije amaso inyuma, none ubu turagwamagara kira.
byose ni ibyacu na Yesu. Byose ni ibyacu na Yesu. Iyi ni indirimbo nziza cyane. Ni indirimbo ya korali Holy Nation. Ubereye dirigente harya? Oya. Ndumuririmbyi usanzwe. Ndigaho ndetse ngo ndumukristo usanzwe. Ndumuririmbyi, ndumumambure muri iyo korali. Muri iyo korali Holy Nation. Iyi ndirimbo dushimira abantu bose bayisohoye. Holy Nation kwa ya Joseline yakoreramo umurimo w'Imana. Ni indirimbo nziza ariko pe nziza cyane. None subu noneho turamenya tuzajya tukwitande. Mbere waririmbye ngo dusubije amaso inyuma. Ibintu bijyamo neza cyane. Akira yo yatwishe twarambaraye. Ni iri kuzenguruka no mu mujyi wa Kigali gusa. Iyi ndirimbo akira kuri wowe ku buzima bwawe bwo mu mwuka nka Joseline. Ivuze iki ubundi kuri wowe? Ni indirimbo igaragaza ko Imana kambivuge mu mvugo y'ikinyarwanda ikomeye. Tutayikamera mu kitoze. Senze niba abantu benshi bazanyumva ariko bazabyumva cyane. Basiganuza. Yego. Gukamira Imana mu kitoze ntibikabeho kuri twe. Hari igihe umuntu yibaza ngo mbese ko ngoswe n'ibigeragezo n'amakuba mfite impamvu zo gushima. Yego, Imana ikwiye kwakira amashimwe yawe. Kubera iyi mpamvu hari impamvu nyinshi ariko reka mvuge ebyiri zikomeye. Impamvu ya mbere nuko Imana yaduhaye Kristo. Icyo cyonyine dukwiye kugishimira Imana. Imana tukayishima, tukayiririmbira, tukabikinira nka koko niwe wenyine ndimo ndabyina, tugakora byose. Wari wirekuye nuko nta mucuranzi hano bashyiremo sebeni. Yes. Imana ikwiye gushimwa ariko tukayishima ko yaduhaye agakiza. Ko yaduhaye Yesu niko Paulo yavuze. Hanyuma icya kabiri dukwiye gushima Imana nuko turiho. Bibiliya ivuga ngo abazima nibo bashima Imana. Kuba ndiho, kuba nawe uriho kwiye gushima Imana. Ushobora kuvuga ngo ko ntarabona ibi, ko Imana itarakora ibi, ko Imana itarakora ibi, ukaba ufite urutonde rw'ibintu Imana itarakora. Ariko impamvu ubona ibyo itarakora nuko wirefera ku byo yakoze. Yego. Impamvu uri kubona ibyo itarakora nuko hari ibindi yakoze uvuga ngo aha hantu irakenewe. Rero Imana ikwiye gushimwa, igashimwa mu byo dufite, ikanashimirwa bya bindi tutarabona ariko iteganya gukora muri Kristo. Niyo mpamvu nabwiye Imana ngo niyakire tugafatikanya na Holy Nation ngo yakire amashimwe yacu nubwo hari ibindi tukikeneyeho. Turacyabikeneye. Hari navuze ngo ibyo yakoze nibyo byiringiro. Amen. Yuko nibisigaye. Izabikora. Kandi waruvuze ngo ibyo nubundi yakoze mukanya sizo ukuntu rubisobanuye. Narimvuze ngo ibyo itarakora impamvu bibona nuko hari ibyo yakoze. Avuga kuki bimbibona kuki binabibona. None si yabitarakoze na kimwe. Yego. Bajya bango hakosa ukora. Ni ikintu cyiza cyane. Indirimbo yitwa Akira. Ni indirimbo yantonwe na Joseline. Reka ariko hari umuntu dukurikiye siko turi kuganira nk'abantu aho wagira ngo turi mu giterane cy'abantu bakuzi bose. Isa n'uwibwira abantu gato mu masegonda 30. Nitwa Joseline Mukatete. Umukobwa wa Tese. Umukobwa wa Tese muri Kristo. Yego. Mukatete. Yego. Ukaba uri umuvuga butumwa bwiza mu ijambo ry'Imana. Ubushake cyangwa amamagara. Sinza kana mujya mwongeraho nabwo mutari mwese. Ndumugwa tumwe mu volontaire. Paulo yaravuze ngo ndashima Imana yamenye kera narabo rusoro mu nda ya mama. Antorera kuba uvuga ubutumwa bwiza. Rero iyo wamenye umuhamagaro wawe ukorera Imana nkuko wahamagawe. Tavuga ngo uri ubushake, uri umuhamagaro. Ntago nyiro wanje ngo nigenge. Ahubwo icyo Kristo ashaka ndagikora. Ariko buretse dusubiza amaso inyuma gato mugani wawe. Waba wibuka umunsi wa mbere wagiye ku gatuti kubwiriza? Byari bimeze ute harihe? Bigoze icyo kintu. Mu munsi wa mbere nibonye ku gatuti mbwiriza. Usenda busobanura gute ko nisanze mba ku gatuti. Ariko navuga nk'agatuti kamwe mu dututi twangoye nubwo nari nsanzwe mbaho ndi umuririmbyi kuko nakuriye muri École de Demanche hafi igihe cyose nkora ku ruhimbi ndi umuririmbyi. Bakampa umwanya muri korali z'abana ngo mbwirize ariko byandi by'abana umuntu atazi ko ari wo muhamagaro. Ariko reka mvuga uruhimbi rumwe rwangoye. Nahagazeho mbiri cyuya ndatitira nubwo n'ahandi hose mpubaha
ariko reka nkubwire hamwe yego ni uruhimbi rwo ku itorero rimwe rwitwa i Nyarugenge kuri ADPR umunsi wa mbere bamamagara ngo njye kubwiriza kuri ADPR Nyarugenge naratitiye ndasenga nakoze amasengesho nubwo n'ahandi njya nsenga ndavuga wasenze kabiri numva narayasenze ndatitira ndavuga nowe teka ndavuga iki none ahantu uhangura amahoro umva nasenze isengesho ry'impuruza ngira Imana ngo nize kuhankura amahoro ngira umugisha rero Mwuka Wera kuko yarasabye gushyigikira mpava neza duhita tubona inshuti yego tubira inshuti rero nirwo ruhimbi numva nibuka wenda warumbajije ngo uruhimbi rwa mbere nakandagiyeho rwose ko nabaye muri Ecole de Dimanche nkunze kuba imbere y'abantu cyane none se watangiye kubwiriza ufite imyaka ingahe menya ko umuhamagaro wanjye ari uwo kubwiriza nabimenye mfite imyaka 19 mfite imyaka 19 nigaga muri segonderi hanyuma numva Mwuka Wera amishuriye ko muri gihe harimo umuhamagaro wo kubwiriza na muri segonderi ajya kubwiriza yego reka nkubaze ikindi kibazo uyu no munsi ibibazo by'amatsiko wasanga ari abantu benshi ndi kubariza bakurikiye kino kiganiro mu ngendo z'ivugabutumwa umaze gukora konzi ko ari nyinshi n'uruhe rugendo utazibagirwa ku buryo uvuze ati mana uru rugendo yego ingendo zose ndazibuka cyane ko mba nzifite muri agenda yanjye kandi mba nabisengeye nabiteguye ariko hari urugendo hari ingendo nk'eshatu zanjyoheye cyane urugendo rwa mbere n'urwaho mvuze haneye ubwoba ariko mbona ko ugezeyo ubona yego hanyuma ahandi hantu nagiye kubwiriza gusa navuga henshi ariko reka mvuga ahantu handyoheye cyane ariko ntibagire ngo ndi kwamamaza ko ari ngiri kubikubaza se urundi rugendo nagize rukanezeza ni ahantu nagiye kubwiriza mu ntara ku itorero ryitwa Isumba ni mu karere ka Nyamagabe bana nyiribihe nagira ibihe byiza cyane abantu bahunda basuhuje abantu bo ku itorero rya Sumba mukomere cyane hanyuma urundi rugendo nagiriyemo ihirwe rikomeye ni urugendo Rusizi numva si kera ni mu minsi ishize gato numva nta n'ukwezi kurashira mvuyeyo mu Burunga muri Beteli Week yego ubu turi mu kwa 4 nahavuye mu kwa 3 yo abantu bo muri Beteli abantu b'iburunga Rusizi mwese yambya ko ahagiriye umugisha ukomeye wahabonye irihe tandukaniro paraporo naho ugenda handi nta tandukaniro ridasanzwe kuko ahantu abana b'Imana bose bari baba ari abakristo rwose ariko turashimira urukundo abantu baho batweretse abantu b'Rusizi baze kwakira abashyitsi cyane rwose batwakiriye neza tukubwa neza yego naho utahavuga urugendo rwakugoye cyane rwanakuvunye rwari rumeze ute ntarwo mpamvu mvuze ko ntarwo nuko umutima wanjye ubyemera nkikora kingoye naba nkorera mu mubiri ariko kuko mbikora kubw'Umwuka Wera no kubwa Kristo nta rugendo numva rwanduyije ntarwo rwose ni ikihe kintu muri uyu murimo w'ivugabutumwa ukora cyangwa umaze igihe ukora utigeze ushimishwa nacyo wifuza ko cyahinduka yego nta murimo nta kintu na kimwe kibaho mu isi kitagira kote negative yego icyo ntashimishijwe nacyo rero come on uyu munsi ni ibibazo uburyo dukoreramo Imana hari abantu babyakira ababyakira ba mbere nabo duhuje umuhamagaro bazi ko bigomba kubaho hanyuma abo tudahuje umuhamagaro birababangamira abo rero tudahuje umuhamagaro ntibashobora kutwapresiya bavuge courage kandi si na ngombwa ko batwumva ko nabo turabakeneye
kugira ngo tumenye uruhande duhagazemo. Ese ibintu ndimo birashyigikiwe? Ese igihe bitashyigikiwe nzabyitwaramo gute? Warumbaje ngo ni cyo kintu cyambangamiye. Kimeze nka challenge. Kimeze nka challenge. Yes. Biragoye ariko challenge zo ntizabura. Ni uruhande rumwe rw'abakubwira ko utazabishobora. Yego. Utazabishobora. Kuko ikiganiro cyacu kirafasha n'abandi bantu bakora uyu murimo ivuga butumwa ndetse n'umurimo w'Imana muri rusange. Niyo mpamvu mbazana ibibazo nk'ibi kuko urumva nk'ikintu ugezeho unsubiza vraiment. Dufite abantu benshi mu murimo w'Imana ariko bafite barucana inyuma yabo. Barababwira ati mwebwe ibyo bintu muri munsi y'ibyaha. Yego. Wigeze wakira ayo majwi? Ese wabashije gusubizanya n'abakubwira ibyo? Narayakiriye. Narayakiriye rwose. Ariko igitangaje warabishoboye. Sinabishoboye. Warabishoboye. Ahubwo wa wundi utuma mbirimo dushobozwa na Kristo imbaraga. Yarabishoboye. Yego. Kandi akomeje kubishoboza. Ayo majwi izo challenge ubundi ngira ngo ukora umurimo w'Imana nturwanywe ngira ngo abari bikibazo ahubwo kuko ingero zose dufite z'abantu b'Imana bakomeye nabahuye n'intambara mu biburi. Ariko Bibiliya bivuga Yesu yaravuze ngo nta mugaragu uruta shebuja. Nta mugaragu uruta sebuja. Yego. Izo challenge zigomba kubaho. Urwo ruhande rw'abantu batagukomera amashyi bakubwira ntuzabishobora ntuzagerayo. Barakenewe kugira ngo umenye imbaraga ufite. Umenye kuko hari umuntu nabonye yapostinze akantu kuri status. Aravuga ngo nubona Satani atakurwanya ujye umenya ko muri mu cyerekezo kimwe. Nubona urugendo urimo utari guhura na Satani. Mwese ubwo muri tudruwa. Mufite icyo mupfana tu. Kandi hari n'undi wavuze ngo umuntu nakubwira ko ntaho uzagera uzamubwire ko naho wageze nta musanzu urimo. Ibyo ni logique z'abantu. Ni imigani ya Kinyarwanda. Kandi sometimes umugani ugana kariho. Ariko kandi nitwirengagize ko hari n'abatumye tugera aho turi. Barahari. Ariko ntabwo bakunda kuboneka mu baducyurira. Hari igihe babamo. Nabo babamo rwose. Ahubwo birabaza kubona umuntu ari kugucyurira ku kintu atigeze akora ku buzima bwawe. Aho niho haba ikibazo. Haba hari ikibazo gikomeye. Ni ibibazo by'amatsiko tugenda twibaza cyangwa namwe mugenda mwibaza kuri Joseline. Twe tuba twagira ubuntu bwo guhura nawe tukavuga ngo reka tubabarize mwese. Ikibazo kindi kibanziriza ibindi bikurikira tugiye no kwinjira mu ijambo ry'Imana twumva icyo waduteguriye uyu munsi. Iyo uri muri igisho iri murabwiriza abantu benshi bakunda kuvuga ngo uri umunyamahane. Nguru umukobwa ugira amahane cyane. Hari amahane wayagabanije. Ufite amahane? Nusubu kuri kundeba urabona nyafite. Ndarengana ngewe mbarije abantumiye basubize nkaho muhuye ari abantu 500 babikubajije. Wakoroshye. Bazanyura mu gikari bambaze. Ibyo byaba byiza. Ari amahane bagushinja ni bwoko ki? Ntayo. Ni methodology yo kubwiriza. Niho ibyo uvuga byumvikana. Urabasubiza. Iki kibazo barangurira. Kiragoye. Yego. Ntabwo umuntu ashobora kuba. No banza bemeze niba ugira amahane cyangwa utayagira. Nicyo kibazo bafite. Cyangwa niba habaho n'amahane matagatifu byose turaza kurira muri iki kiganiro. Mbuze ko nsubiza kandi ubundi sinyambura uko nsubiza. Ubundi umuntu aba mwiza muri kote y'uko umuntu amukeneye. Sinzi niba unyumvise. Umuntu aba mwiza muri kote cyangwa mu ruhande rw'icyo umukeneyeho. Iyo umubangamiye mu buryo atagukeneyemo ashobora kuguha izina ashaka. Rero muze kumusubiza bikaya. Wikwepa ikibazo cyanjye. Ugira amahane? Ntayo ngira. Sana ese usubije? Ntayo ngira rwose. Biriya bagukekera se n'ibiki? Nanjye nabisobanuye.
umuntu ukagukeneyemo sitira gushakamo uburyo agukeneyemo iyo atabukubonyemo bubangamira uko yabishakaga kuvuza ikintu gikaze uko numva nshaka ko uba Joseline aba uko njye mbishaka ko Joseline aba nibiba bidahuye nuko mbyifuza nuko ateye uramwinterpreta umusobanuro uko ushaka kandi ibyo ntibyari bikwiye kukubangamira nturukwe no kubitindaho kuko ari uko we Imana ishaka kaba ari uko we nawe ashaka kubaho washaka kuba we uko ari kandi nawe ufite ukundi kuntu uri nawe atakakira uretse ko we nta mwanya afite wo kugutindaho nta mwanya afite wo kugutindaho ariko si ikibazo yego si ikibazo ko buri wese agira karagiteri bivuga mu Kinyarwanda buri wese agira ibimuranga umuntu wese afite ibimuranga yego ariko mu by'ukuri kandi si itegeko ngo bise n'iby'undi ni kuvuze ubwo muri logique tize muri logique ibindanga si itegeko ngo bise n'ibyawe memke no mu bigishwa ba Yesu buri wese yari afite imiterere ye so bafata Petero nayo dukabagira ko Petero nayo yari ateye siko Yuda yari ateye kandi uko Yohana yari ateye siko Filipo yari ameze Yohana yari inshuti ya Yesu ivuga amagambo make Petero akunda kuvuga cyane iyo ni imiterere y'abantu ahubwo nakibaza ngo mbese uko nguko biri Yesu arahari muri byo yego Yesu ari muri byo hanyuma rero mu buzima busanzwe ubundi Joseline mu buzima busanzwe ni muntu ki Joseline utari wo ku gatute Joseline ni wa wundi muri vie prive yiwe iyo abantu bamuzi basanganywe baziranye ni muntu ki ndi wa wundi ahubwo umuntu uzagira amatsiko yo kumenya je kuvuga ngo ndondi we mugikare wa yana iyo ni vie prive yanjye cyakora abo tubana buri munsi wenda nibo bavuga uko Joseline bamubona nanjye hari ibyo niyiziho ariko hari n'ibyo aba tubana banziho cyo ntabwo navuga ngo meze gutya oya ahubwo ko abo tubana n'ibyo nanjye niyiziho nibyo byiza aha ubishaka wenda birambuye yakwivugishiriza kuko ubuzima ubwo aba ari ubuzima buri private tugaruke dusubiza amaso inyuma rero dusubiza amaso inyuma gatoya kuri ubwo buzima bwose turi kugenda tugana okay first of all banzo ndirimbire gatoya nkubwire dusubiza amaso inyuma dusubije amaso inyuma twibutse ibyo wadukoreye Mana we dusubije amaso yacu inyuma twibutse imirimo y'intoki zawe Mana we wagize neza twararwaye uradukiza Mana we tubuze ibyo kurya waratugaburiye Mana we mu butayu waduhaye amazi nitwigeze tubura ibyo kwambara ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye cyagiye tugoswe n'urupfu Mana waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ariko Mana we waraturengeye wadukuye mu bubata bw'ibyaha waraturengeye ariko Mana we waraturengeye ejo bundi musora indirimbo akira muri Holy Nation iriya ndirimbo wagaragaye mu Wantona ni indirimbo abantu bakunze cyane igeze mu bantu 17,000 nabonye mu kajya ndi kureba kuri YouTube kuri wowe nk'umuntu wayigaragayemo cyane ni comment wakiriye ikagushimisha cyane kurusha izindi yavugaga ngo iki
komenti nziza irimo nuko abantu hari uwo wanyandikiye mu gikari arambwira ati siko si Joseline wowe kubwiriza no kuririmba ubishobora ute? Yego. Ariko Yesu ni munini ku buryo domene yose yagushyiramo wabona icyo umuvugaho. Ushobora kuguhamagara uri umuririmbyi ukagira ibyo umuvugaho uririmba. Ushobora kuguhamagara uri umuvugabutumwa ukagira ibyo umuvugaho ukoresheje ijambo ry'Imana Bibiliya. Ashobora kuguhamagara uri umuhanuzi akagukoresha muri parti y'ubuhanuzi. Rero turashimira abantu baduhaye courage batuvuga ati courage umurimo w'Imana ukora uradufasha haba mu ijambo ry'Imana mu ivugabutumwa haba no mu kuririmbira Imana. Niyo message nakiriye ikomeye yerekana ko abantu bakunda ibyo Yesu yaduhaye kandi bakabyakira n'imitima yishimye. Umusoza kuririmbira indirimbo hari indi ndirimbo mwarengejeho cyangwa se agace gato y'indirimbo ivuga ngo icyambo. Indirimbo y'umuramyi cyangwa se y'umuririmbyi Israel Mbonyi cyambo nyine iriya ndirimbo wari uri mu mbaraga zayo umuntu akubonaga uyiririmba rwose ariko no mu ndirimbo iyo nkubona ubwiriza mu biterane byinshi bitandukanye ukunda gukoresha cyane mu ndirimbo za Israel Mbonyi cyane. Israel Mbonyi kuri wowe muri uru rugendo ni iki kuri wowe umufata ute? Israel Mbonyi ni umuririmbyi simvuze ngo mwiza ahubwo ibyo ijuru rimuha ni byiza kandi akabitanga mu buryo bwiza. Yego. Uburyo indirimbo ze azitangana ubuzima nuko n'abandi bose ariko bigenda. Oya ntabwo ari bose. Si bose ariko hatagira umugira ngo ndi kwamamaza umuntu ahubwo icyo nshaka kuvuga uburyo yahindutse umuyoboro w'ijuru kugira ngo atambutse message n'ikimana ishaka kubwira abantu. Uburyo yandika, uburyo ahishurirwa akandika n'uburyo ubona abiviva bihinduka ubuzima kuri we. Namwita umwana w'Imana si umukozi w'Imana gusa ahubwo n'umwana w'Imana wahishuriwe ubwami. Yahishuriwe ubwami bw'Imana kandi amenya gutanga ubwo buzima bw'abana b'ubwami. Nicyo mukundira niyo mpamvu indirimbo ze nyinshi umwuka wera akunze kuzimpa cyane azikoresha mu materaniro ahantu henshi abantu bakurikira ibyigisho byanjye cyane bazajya bakunda kubona nkoresha indirimbo ze cyane. Yego. Mwari mwabasha guhura na Israel Mbonyi? Oya duhura kuri social media. Mubona kuriya. Oya si ku muhanda. Oya dusigaye twita ngo ni ku iyi mihanda ya YouTube. Ni haraduhurira. Nkamureba nkamwumva. Ufite icyifuzo cyo kuhahura nawe? Agakobwa kamwe kari muri Bibiliya kabwiye na Mani karamubwira ngo icyamaye Elisa akamenya ko na Mani akamenya ko muri Isirayeli ari umuhanuzi. Iteka duhora twifuza guhura n'abantu cyane bari muri pariti y'ibyo dukora cyangwa iby'Imana idukoresha. Mpuye nawe byaba ari umugisha ukomeye. Yego. Nkamubwira courage nkambwira nibyo nagiye kubaza ngo uyu munsi muhuye mufitanye ikiganiro cy'umunota umwe wamubwira ngo iki? Israel Mbonyi namubwira ko yahamagawe neza nubwo n'abandi batwarahamagawe ariko kuba yaritabye Imana muri uriya buryo bw'umuhamagaro namubwira ngo courage wahamagawe neza. Icya kabiri namubwira ko akwiriye gukomeza kwegerana na Kristo. Ubwo yararembye aravuga ngo uko ndushaho kumwegera amaso yanjye arahumuka. Namubwira ko muri Yesu harimo ibindi bintu byinshi akwiriye kuduhereza. Ko Yesu aruzuye kandi ntituramumarayo. Hari ibindi bintu rero akwiye kutuzanirayo agakomeza akabwira isi ko Yesu ariho kandi akora. Yego.
ibintu amubwira biraryoshye tujye gatoya ku cyambu cyangwa indi ndirimbo igice kimwe na refuri ya Israel Mbonyi igushimisha niyi uyiririmbeho. Amaraso yamenetse yankuyeho urubanza narabohowe ndaririmba kuko nzi yuko yambabariye yarambohoye ndaririmba kuko nzi yuko nababariye benshi bari bazi ko nkiri wa wundi abandi bari bazi ko nkikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampinduye izina ampirinisha reka mbabwire narahindutse yampinduye izina ampirinisha. Thank you so much. Amen. Ngo Yesu yampinduriye izina ampa irindi zina rishya. Amen. What do you mean by guhindurirwa izina? Yohana yaravuze ngo icyakora bamwemeye bose Icyakora. bakizera izina rye ngo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ngo nukuvuga ngo umuntu ataramwizera afite irindi zina. Kuba umwana w'Imana ni izina rikomeye cyane. Yarambabariye yarambohoye ndaririmba. Yego. Yampinduriye izina ampirindiriye. Mu byahishuwe harimo ijambo rikomeye nkunda. Yohana yaravuze ngo unesha. Haleluya. Yego. Ngo Imana izamuha ibuye ngo ririho izina rishya. Ngo ritazwi n'undi muntu uwo ari we wese ngo keretse nyiraryo. Abantu hatinde. Unesha nzamuha ibuye ririho izina rishya ngo ritazwi n'undi muntu uwo ari we wese ngo keretse nyiraryo rihabwa. Ntekereza ko iri zina ryo Israel yaririmbye. Ni personal property. Aho. Ni umwimerere w'izina twitwa mu ijuru. Amazina y'inaharanduye ariko uwo Joseline yitwa mu ijuru niryo zina ry'umwimerere. Kandi uwo ni Imana izi uwo Joseline. Yego. Hari n'abantu bagira ipfunwe ry'amazina bitwa. Usanga bafite amazina y'amagenurano, amazina acyurira abandi. Yego. Ariko umuririmbyi yaravuze ngo yampinduriye izina. Bivuze ngo mbere yuko nakira Kristo nari mfite irindi zina ariko maze kwinjira muri we mpabwa irindi zina. Haleluya. Yego. Rero yampinduriye izina amirindi izina rishya. Amirindi izina rishya. Aha turimo turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu. Ni ikiganiro neza waryo wari muri sentare. Ni ikiganiro twatekereje gukorana na Joseline tugenda tugaruka ku buhamya bwe uburyo yakoze umurimo w'Imana kandi tunamubaza bimwe mu bibazo abantu bakunda kwibaza. Abari byiza burya no kuganira n'abakunzi bawe ngira ngo ni byiza. Ushobora no kubahuriza muri sarati muze dusangire tuganire. Ubu rero turabyoroheje. Ahubwo rwose nimba ari ibindi bibazo musigaranye mu byandika muri komenti igice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu nzabimubabariza kandi nawe yiteguye kubasubiza kuko mwemeye kujya mukurikira ibiganiro bye kuri Evangeliste Joseline Official kuri iyi YouTube channel ijyaho ibiganiro byinshi bitandukanye by'umurimo w'Imana. Ubwo nshobora kwibaza ahubwo ikindi kibazo cy'amatsiko kuki iyi channel yawe itajyaho ibiganiro donc itari active. Uvuga ngo buri munsi ndabona ikiganiro ndabona ikigisho kandi uri umwigisha abantu bakunda ibiganiro byawe byinshi usanga biri kuri iyi channel biri no ku yandi macano
se ntufite umwihariko wawe wa content w'ibintu wakorera hano, ikindi kuki wicisha inzara abagukurikira ukabona ashize nk'icyumweru batabona ikiganiro? C'est dommage. Yego, urakoze kumbaza icyo kibazo. Impamvu babona cyangwa nanjye ndimo mbona bitari kugenda neza, ntabajya bagusangira inbox bakakoza ikibazo nk'iki, kutaduha ibiganiro, kutaduha ibyigisho. Qu'est-ce qui ne va pas? Niko umufaransa yavuze. Bo hari kibura, ariko hari n'ibihari. Yego, tubanze dushime, kadushime ibihari. Turashimira ko Imana yaduhaye ibyo kuvuga, tubanze dushimira Imana icyo cyambe. Ubundi ibyo kuvuga dufite reference ijambo ry'Imana, hanyuma turashimira Imana yabiduhaye. Ikindi turashimira Imana yaduhaye abantu turabakenera. Yego, hanyuma ikibura, ibintu byose bikenera ibi supporting. Bon, ndacyafite urugendo, ndakeneye ibikoresho. Yego, ibikoresho birakenewe kugira ngo tubone uburyo n'umwanya uhagije wo gutanga ibiganiro byinshi kuri YouTube channel yanjye, bitanyuze ku zindi cyane, nubwo nabyari byiza ko nabo bakwiriye gutanga message y'ibimvamo. Ariko ngira ngo bira n'ibyigisho bagiye bafata aho bawabwirije cyane. Yego, rero ikibura n'ibikoresho, kandi twizeye Yesu ko azabikora. Yes, nibyo yicano aradusubije cyane. Bino bintu by'ibiganiro, gukora ibiganiro ibyigisho ku buryo ubona icyigisho buri munsi kuri channel nk'uko abivuze. Hari n'abantu bataba babizi, hari n'abataba bafite amakuru kandi bafite ubushobozi, bafite amafaranga. Hari abantu Imana yahamagariye ku investisa mu murimo w'Imana kandi babikora neza babikunze. Rero Joseline aragira ati mbonye kamera, mbonye computer, mbonye umukameramani, yewe ngira ngo buri gitondo wajya baha ibyigisho. Niba ntibeshye rwose uko niko kuri. Buri uko duhawe message y'ikivuye mu ijuru ku mutima w'Imana, twajya tukibaha bidatinze nk'uko turi gutinda. Yego, urakoze cyane. Reka rero ngusabe wo gukurikiye kino kiganiro. Yavuze ngo dukeneye abantu, kandi koko nibyo. Mukeneye Joseline, kandi nawe arabakeneye. Mukeneye Bikemu, nawe arabakeneye. Abantu ni magirirane. Wowe ukurikiye iki kiganiro ushobora kuba uvuga ati Mana yanjye, aya mafaranga yanjye se nyabibe mu kinoneho. Ni ukuri yabibe kuyu mukozi w'Imana. Abonye kamera, ushobora kuri kureba ikiganiro ucuruza amakamera, ukavuga tuzaze kuri kwiduka, hari ibintu nzohereza mu Rwanda bizava Dubai, nzakoherereza kamera. Rwose ni kamera ni igikoresho cyiza cyane nyine gifasha muri uyu murimo w'Imana. Ngira ngo uburyo bwose ubonaho ibiganiro no kwiyaranja muri iyi minsi. Habunda gushimiye basi nanjye mbijemo. Reka nshimire uyu muntu w'Imana turi kumwe, akaba ari n'umwana w'Imana. Si umuntu w'Imana gusa, ahubwo ni n'umwana w'Imana, ko yagiye yamfashije. Imana iguha umugisha Bikemu, ko kuma umwanya ukadutiza. Nari nabivuze ngo abantu dukenera abantu. Rero Imana iguha umugisha. Nanjye ni itafari ryanjye kuri uyu murimo. Uri hagati hano mu mfuruka. Umwanya uyu muntu ugiye kohereza kamera yari atarayizana, ninjye wari uri kugufasha. Ariko nizeye ko nyuma y'iki kiganiro tuza kubona kamera n'umukameramani na mashine nziza, ugatangira ukaduha ibyigisho byawe byiza, ukaduha n'ibiganiro nk'ibi, ukajya wicarana n'abatumishi mukaganira, tugahimbura ubwoko bw'Imana. Mu izina rya Yesu kamera turayakiriye, amen. Nawe ugiye kubikora tugusabiye umugisha, amen. Kwizera kurarema. Joseline, nshimira abantu bagukurikira kuri iyi channel. N'icyumva wababwira dusoza kugira ngo uzusenga Imana dusoza? Turabashimira ko bemera kukumva icyo Yesu aduhaye, ko kugira favor, kugira igikundiro n'ubuntu bw'Imana bukomeye cyane. Njya ndeba commentaire ku byigisho byanjye, abantu bavuga Joseline turagukunda, turagusengera, hari n'abanyura mu gikari bakama gift. Abo nabo gushimirwa ko ni byiza. Rero Imana yaduhaye icyo kubwira abantu, noneho iduha n'abatwumva. Turabashimiye rwose ko
muri abantu b'Imana, muri abana b'Imana, kandi muri n'abanjye. Yego. Muri ab'Imana muri n'abanjye. Abankurikira bari hafi na kure, muri ab'Imana ariko muri n'abanjye. Kandi nanjye ndi uwanyu, kugira ngo uyu murimo wa Kristo tuwukore neza kandi Yesu yamamare. Numva no kubashimira uburyo mudushimira, uburyo mutubwira muti courage, komeza ujye mbere mukobwa mwiza, turi kumwe nawe, turagushyigikiye, ariko bakongeraho kandi ngo turagusengera. Kukantu nisa batambikamo. Turagusengera. Ari no bambye ati turagusengera ngo utazagusara mu nzira. Ubwo icyo avuze mba nyumvise kandi nkashyira ku mutima. Avuga uyu muntu ikintu avuze ndacyumvise. Ariko buriya nyamara n'ukuri umuntu ukubwira ngo ndagukunda kandi ndagusengera, uwo muntu aba ari inshuti nziza. Uzi ko ashobora kutaguha amafaranga, yagusengera amafaranga akazanwa n'amasengesho, kubera amasengesho. Naho ku muntu uri kutureba wenda wifuza kukuvugisha, ashaka kubona ku address. Adresse yanjye ni natanga nimero ya telefone ko nibyo bisigaye byoroshye cyane. Na email irahari, telefone irahari, ariko reka dutange telefone niyo yihuta. Ni 078 9 17 74 8. Ibariye ku mazina yanjye Joseline Mukatete. Murakoze cyane. Imana igomba ikibazo kindi ngiye kubaza ndakibagiwe. Ubwo umwuka nakizana tuzagira muri part 2. Reka dusenga Imana dusoza. Mana mu izina rya Yesu turagushimiye ko waduhamagaye kandi tugahishurirwa Yesu n'umugisha ukomeye twagize. Turagushimiye kubw'iki kiganiro tuganiriye n'abana bawe, abazatwumva, abazatureba. Tubasabiye umugisha kandi turasabye ngo imbuto y'ijambo ryawe ibibwa unyuze muri twe, uyuhire kugira ngo yere imbuto nyinshi kandi ikore ibitangaza mu mitima y'abantu bawe. Igikiza indwara kandi indwara z'umutima n'indwara z'umubiri. Wihesha icyubahiro, abanyamibabaro bishime kandi utanga umugisha amajyana n'amaza ku bari hafi n'abari kure. Mu izina rya Yesu. Amen.